Iyi projet iraza yunganira ingamba zatangiye gushyirwa mu bikorwa. Ariko murabizi neza, rimwe na rimwe nta bushobozi tuba dufite cyangwa ni buke. Icyo gihe iyo ubonye projet nanone iza yunganira ingamba leta yihaye, biba ari amahirwe, turaza twunganira leta, twiyunganira kubera ko burya natwe leta ubusanzwe nitwe. So izo ngamba zirahari nk'uko muzizi 17, hari ikirimo gikorwa, hari igikomeza gukorwa, ari n'iyi projet, ari n'andi ma projet muri iki gihugu. Akabazo k'amatsiko, umuntu yakwibaza uwatekereje uyu mushinga naho ukeneye kugana uwo mushinga yagana agize igitekerezo cyangwa se ashaka inkunga yabona kuri uwo mushinga, yagana hehe? Umushinga watangiye mu kwezi kwa gatatu umwaka ushize 2019, ariko ubwo yari imbanziriza mushinga. Natangiye kuyikoraho n'umuprofeseri umwe wo muri University of Bristol, UK. Twandika umushinga n'abandi bantu batanu mu bindi bihugu, India, Somalia n'ibindi bihugu bike. Tugira uko tuwutegura, tugira igihe kuva mu kwezi kwa gatatu tuwutegura, mu kwezi kwa 10 ku mwaka ushize tuwushyira mu bari n'ipiganwa ryabayeho, ariko ubwo njye narukoragaho mpagarariye Kaminuza y'u Rwanda. Tujya mu ipiganwa nk'abandi mu kwezi kwa 10, mu kwezi kwa 12, mu kwezi kwa 11 dukora, basanga umushinga twanditse ari umushinga mwiza cyane, bityo bawuha inkunga, bawutera inkunga y'ama £4 million. Ubwo rero watangiye gushyirwa mu bikorwa, hari inama ya mbere, hari izindi nama zizaba, ariko urenze ku nama hari n'ibikorwa bizaba, nuko udapfa kuzana ibikorwa utari wumvisha n'abantu umushinga wariho. Ubwo rero ikindi noneho nanashimangira, kaminuza ifite inshingano cyane, usibye igihugu. Umushinga uje neza neza ugira ngo wuzuze inshingano kaminuza ifite, kubera ko usibye kwigisha, kaminuza ishinzwe no guteza imbere igihugu n'aho iyo kaminuza iri, babyita community engagement. Iyo tuvuze rero guteza imbere urubyiruko neza neza n'inshingano za kaminuza dusanzwe ifite, hari ubwuzuzanye cyane muri uyu mushinga na kaminuza. Ni kaminuza y'u Rwanda yonyine cyangwa n'izindi? Umushinga ni uw'u Rwanda ariko ushyirwa mu bikorwa na Kaminuza y'u Rwanda. Ubwo bivuze ko tuzabisangiza na kaminuza zose zo mu Rwanda bireba hose? Bashatse hari imbanzirizamushinga, proposals batanze nabo, funding ntabwo iri limited ku ba Kaminuza y'u Rwanda. Nawe wakwandika umushinga wawe neza neza, babona wuje ibyangombwa bakawutera inkunga, babona uzafasha Abanyarwanda kubaho neza. Byumvikane neza, ntabwo umushinga ushyirwa mu bikorwa na Kaminuza y'u Rwanda, ariko abazaterwa inkunga neza neza barenze Kaminuza y'u Rwanda. Nawe wakora umushinga, n'undi wese munyarwanda urimo twumva yakora umushinga bakazawutera inkunga. Abo bantu bagomba gukora imishinga, hari imyaka runaka mwa mwaragarukiyeho bugize kuvuga ku bijyanye n'urubyiruko, no kugira ngo mu mashuri y'abana bajye bavamo bafite skills yo kujya ku isoko ry'umurimo. Noneho nkibaza, ni imyaka ki kugira ngo uwo mushinga wawe, hari imyaka mwize mugenderaho? Oya, umushinga ntabwo ni imyaka 3.5, ntabwo ari umushinga tuvuga ngo uzakora mu kiburamwaka cyangwa muri primaire cyangwa muri secondaire. Ni umushinga wose uwo ari wo wateza imbere Abanyarwanda. Ndibaza, wewe wemerewe kuzana uwo mushinga? Oya, ntabwo. Nta myaka bigeze bagenda? Oya, nta myaka rwose, nta myaka, upfa kuba ari umushinga babona wanditswe neza wafasha Abanyarwanda. Waba uri umusaza wakwandika umushinga wawe neza, waba uri urubyiruko nk'uyu mujene yazana umushinga, yaba ari undi, yaba ari umudamu, yaba ari umukobwa, umuhungu, ntabwo nta critère irimo kuvuga ngo oya, ugomba kuba, buri muntu wese agomba kwisanzura, kwisanga muri uyu mushinga. Niyo mpamvu wese icyangombwa no kwandika proposal nziza, ukagaragaza n'uko uwo mushinga uzafasha kuzamura imibereho y'abaturage. Ni icyo ngicyo, nta kindi. Akiri mwete kwibaza, ugize gukomoza ku burezi n'ababyeyi. Noneho nkaza kwibaza, ese umwana kugira ngo agire icyo ageraho cyangwa se agere hahandi twifuza, nuko agomba gutangira agitwite, bajya gutangira agitwite. Noneho kandi iyo ubajije ababyeyi usanga babishyira ku barimu, abarezi nabo babagaruka bati ababyeyi, noneho mwebwe ni iki mwiteguye ngo icyo kintu gihinduke, wa mwana tugeze ku cyo yifuza? Ibyo nk'umwarimu, ndi umubyeyi, ndi n'umwarimu, ntabwo tuzatera imbere abantu buri muntu arimo asunika inshingano ze yagakoze. Ngira ngo ni umuco mubi cyane iyo ababyeyi batangiye kuvuga bati ni ishuri naryo ni ababyeyi, ahubwo abantu bose bombi bakabaye bicara kuvuga bati dukora iki kugira ngo umwana ntabwo ari uw'ishuri, nta nubwo ari uw'ababyeyi, umwana w'igihugu, igihugu rero gikubiyemo abantu bose. Abantu iyo baticaye ngo buri muntu amenye inshingano ze, amenye n'uko yakuzuza mugenzi we, ubwo tuba tugize ibibazo. Kugira tubigereho ngira ngo nuko ababyeyi n'abarimu n'izindi nzego bakongera bakicara bakumva ko bose icyambere bagatangira bavuga bati turuzuzanye, nidukomereza gusunikira hariya umwana azagwamo hagati aho ngaho. Buri muntu akamenya inshingano ze. Ubwo ni ukuvuga ngo ni ibiganiro hagati y'ababyeyi n'ishuri n'izindi nzego, no kumenya icyo ugomba gukora nuko cyuzuza icyo uri yakoze. Ndumva aho ngaho ariryo pfundo aho ngaho. Murakoze cyane. Murakoze.